Yes, mambo vipi? Babwira ngo ndacyari JOYBE. Mureke dutwike. Yeah. Atuno rukundo rwose n'ubusazi. Sinzi niba ari cyo gihe ngo mvuge bino. Icyo nzi nuko rwose ngomba kwikubwira. Ati rwose umubiri wawe mubi ubwo umubiri mwiza cyane ni utuma nkora bino. Ibi nakifuza ukabimenya. Ndabizi ko ufite umugabo. Akubisa nka umugore wundi mugabo agiye kumutwara. Ndabizi ko ufite umugabo. Basi wintangira plan B yawe. Wa muntu uzayuhungiraho boyfriend wabyanze. Niba byanze. Ese ntabwo wari sura ya muri telefone yawe. Bisobanuye yuko amafaranga yose ndirakuyaguha. Reka ngira rwose sai niga yawe. Ngira rwose niga yawe ya hafi. Ya niga hazajya yashya gake gake na boyfriend watabizi. Babwira ngo mukande subscribe. Ngira ya niga yawe ya yindi niki hashya na boyfriend watabizi. Ndarahiye rwose nzagutegereza paka ubaye wanjye. Yeah. Babwira ngo ndacyari JOYBE, the creator not imitator. Icuti ntukaziteho zivuga yuko ndi icuti mbi nako ndi umuntu we. Oye akana gaciro tugiye gukina kubera ko ngiye kujya ngufata nk'umwamikazi ujyana ahantu rwose utigeze ujya mweke rwose windi ruhande rwanjye. Ibyo mbyo nshaka kubwira we rwose nshyiraho amaso ndebe. Yeah, mbabwira ngo mukande subscribe. Ese agasura kawe kadanje keza ntukabona muri telefone yanjye. Bisobanuye ngo nenda kuguha inote zanjye zose. Reka rwose ngira iniga ya yindi. Urumva? Niki? Ibyo nkusaba gusa. Nibyo Harmonize musaba. Ndashaka kubera ya niga niki. Ya niga nyine ubwo hazajya hashya nawe murabyumva. Ndarahiye do nzategeza paka ubaye wanjye. Yeah, mbabwira ngo mukande subscribe ya side niga. Nge wabatagamo nitwa JOYBE, the creator not imitator. Mujye muri comment mwandike muti JOYBE tutemo bino cyangwa se wahindura iki. Urumva niki. Yeah. Cyangwa se mutubwira ibindi bintu twabakorera. Kuri uyu munsi ya side niga niyo twapanze kubatamo. Yeah.